Go. Reka dukwame rata bro. Reka dukwame rata sister. Dufite abajama bake barire. Dusangira bike tugahagaya. Reka dukwame rata bro. Kenshi abantu batekereza ko gukora ari group biba bigoye byatanga. Niyo mwamuvukana. Cyane. Niyo mwamumeze gutora umugore n'umugabo. Biba bigoye bro. Umukobwa mwese musanze abaplayinga ugasanga wowe arakugira nurera mugigira mukabimenyera rimwe mwa byaho ntago nise kuba wishitekeye wagira ngo ahubwo uyu niwe grand frère eh urikunde wewe The Choice Live umva Friday ya mbere yuko kwezi mbere za 4 kubera yuko se bakuvuzeho harano bakuririmbye oya abantu bose twakiri munsi bakunda cyane eh ngo buri cyangwa amagara yaturitse hagataho n'ukuri fela music nibabwire cyiza ngo merci fela music kire cyiza ngo merci akiza ariko arabiza araza ariko arabizi eh nyine cyiza ni uhamagara Brenda Yasin ahubwo ndashobora oka kandi aramubwiye hanga kumva oya yakumva ati se kumwana muhana vaye mukara ivuga ngo reka dukwame rata bro reka dukwame rata sister dufite abajama bake barire dusangira bike tugahagaya reka dukwame rata bro reka dukwame rata brenda kuba did man shanono no No, Brenda muramuduteje. I know. Ariko niko bimeze. Cyabiragoye. Ubu nyine buri muntu wese ku isi agomba kumenya Fela Music. Buri muntu wese ugiye mu kiganiro agomba guplayinga Fela Music. Murambabaje. Ngiye kuba n'itegeko kwanza. Rata rishyiraho iryo tegeko. Kano kanjye. Yewe, oya ndaza kurishyiraho mu makuru. Kandi biragira aho bashyira bahembera. Buriya iyo umuntu mukanyishije ko atazaza guhembwa. Afrikadiye. Ako gahita kabikora. Turaza ku iprintinga Maxima is the hot. Maxima ari muri off. Oya off mu chance cyari kubyumva. Igihe ariko Maxima icyegera kirahari. Twanavugana n'ubwo ari muri off. Babu ntabwo nyamwizera kuri konje. Ejo uzamubaza ngo ya gahunda iyi. Oya Fela Music agomba kujya bakubita bagacura nkamwe. Bro, njyewe ndishima iyo mbabona mukikomeje consistency muri gukora kandi ntakirahinduka. Friendship na connection kimeze neza. Akenshi abantu batekereza ko gukora ari group biba bigoye byatanga. Niyo mwamuvukana. Cyane. Niyo mwamumeze gutora umugore n'umugabo. Biba bigoye bro. Ako nuka vaga nawe yirondo nawe. Nukuri niyo umugore n'umugabo baba bakorana indirimbo. Nyine biba bigoye. Fa kuba mwagiye mu kintu kimwe. Nubundi ba Fela Music ntago baba hano. Ntago Fela Music baba hano. Baba kuri Mars. Kuri Mars. Ibyo bintu rero uri kuzana ntago tubi. Muri iki kiganiro ntago kiri gu. Nese umunyamakuru watamiye igiti. Eh ariko giti ni umuziki mwiza mbona. Ntago rwa munaga fara. Bre. Nakibutsaga yuko ari umunsi harya bikibabo. Umuganuro. Ikindi n'umunsi wa BAD. Eh. Itwa sohokera rata kuri Bflex ari kibazo rata Fela. Ni sawa rata kino shaka kubabaza. Nukubera iki? Mubona benshi. Benshi bibagora gukora ariko mwebwe mukaba umurungu kimeze neza. Ya ikintu navuga biterwa n'ukuntu mubanye. Kubera ko singiye kuba ngwenda kwe apart yuko nyine tuvukana. Turi inshuti kurenza ko turi abavandimwe. Nibyo bibanza. Rero ubushuti urumva kurangira hagakurikiraho n'ubuvandimwe. Nyine urumva birakomeye cyane. Ariko kuba nabandi bashwana sinavuga ko ari kwenda bo batari inshuti niki. Yego. Ariko twebwe nyine kubera ko dufite abatubanjije benshi tugegeza kubigiraho ya tukamakinga shuwa nyine yuko ariko uretse nibyo twebirikora mani ntago ari ibintu twigaho ngo twicare tuvuge ngo reka ngo twitware gutya dusanga nyine ariko bimeze just none se kuba usanga kenshi nk'abatipe nk'iyo muri kumwe nka gutya mushobora nko kujya nk'ahantu ugasanga nk'umwana yikundiye uyu nguyu ko afite ubwanwa bwinshi cyangwa akumvira ko ntago ari ubwanwa bwinshi afite ntago umukobwa ashobora kubatera twebwe
Shawapi, biragoye pe. Umukobwa mwese musanze aba playinga, ugasanga aho barakugigira nurera mugigira, mukabimenyera rimwe mwa byo. Ntago byakunda. Umukobwa ni. Nuno murabibwirana. Ako kano ni nje. Ndabavugana ku. Eh murabibwirana. Niyo hari ikintu witaye mubwira uri. Ababizi wese ahantu wansanga, ahantu wansanga no aba hari uko biri kose. Niyo nta mukobwa badushobora ni. Oya. Umubwire iyo secret babu pe izo ngorana razigira. Zungorane kwera kumukobwa. Zumukobwa uprayinga se? Eh, gose wa gose gose baro yakinini. Wakina badman. Aba bishoboka. Gata mutubwire. Kuva mu ruhango naje Kigali gukinwa shuka n'abakobwa ngiye. Abantu yiruhango rwose turabuba. Wapi wapi kabisa. Yego. Niki kintu gishobora no kubaza hagati kikaba ikibazo. Gishobora kutuza hagati. Kigatuba wenda twatanu. Oya wenda ntimutandukane ariko umwuka mubi hagati. Umwuka mubi. Si umwuka mubi wavahera. Ntaguri ameze mushaka kubivuga. Wenda wiketse. Umwuka mubi. Ibyo bintu ntago biratuba wenda ushaka kuzaza nyuma ko nta muntu ntago tugiye nazaza. Ariko ntago twebwe ntago nzi ibyo bintu byaho kabisa. Wowe ukurikije uko ubibona ubona nimba ko kuvuga tushobora kuzaza. Ubona uvuga tushobora kuzatuka. Muraburerega wasanga atanabizi. Nzi niyo mpamvu ngumbye nani mbasha gupfumura nkareba ejo hazaza niko nako. Ni life conditions ishobora gutuma abantu biba bitameze neza sibyo. For example nge nshobora kuba ntari wenda cyangwa we atari mu Rwanda cyangwa ndi mu Rwanda, icyo gihe rero urumva ukuntu bimeze ntago tuba tukimeze nka mbere kubera ko hari ikintu kigabanuka. Igorata nayo imbizi n'ubundi ko badashobora kugira ibibazo nk'ibyo. Hope nda atabizi bisanzwe birumva rwose uri gushaka ubwo yakwigira ngo Igorata nabibonye. Aga rata mutubwire secret mukoresha kugira ngo nyine like umve ko icyo mugenzi wa yakora kitaba imbogamizi hagati yanyu nka group. Nta secret nta kubera ko twebwe hari ukuntu nyine wuzuzanya n'abantu. Akuntu wuzuzanya n'umuntu nyine kuva no mu bwana bwacu turi batoya. Ari n'ukuntu abantu babwase muri imanga kandi ndamuruta. Petit frère. Eh none twarahuje nyine byarikoze. Nise kuba wishikiye wagira ngo ahubuye niwe grand frère. Eh uri kumbe. Wewe. Wewe. Eh? Ya ubwo wishikiye right? Aba yishikiye uri? Agari cyane nagari. Ariko umuntu wabonye byinshi ariko n'umuntu wabaye. Gera. Eh. Bacha bagifite ndiko. Ubuga ubuga batarabona. Arukuna magambo ashirivu. Bagabanye. Ubona cyo ndabona. Eh, oya bice wabonye. Nako byatumushaka nko kuna jeje. Nisa wacyane. Brenda afite tubazo agiye kuzajya babaza hanyuma buri wese azajya subiza ku giti cyose byo. Ushaka twatubaza. Mujye ari kudushaka. Muri mwese sibyo? Hari umuntu wakatuye n'umukobwa. Kuryo ushobora kumutera ikibazo. Wakatuye n'umukobwa umukobwa akakwanga tu akagutera depression. Wenda ntibe depression ariko nyine ukagira ikibazo tu gikomeye nyine ukumva wabuze amahoro. Ntabwo ibyo numva jye bikubiba numva ari ugufe kuko ari muri Fera Music. Oya rata ibyo biba kubica ari gusa umukobwa akakwanga bigahita ugahita ugira ikibazo. Ntabwo bira kimeze nka gute ikibazo ugasanga hari nk'umutipe wanjye witwa DJ Mu uri kumva umukobwa yaramwanze aza hano. Okay, kwanza namusanze hambere muri ahantu ba printing afata nimero za wa mukobwa azi printing ku rupapuro yandikaho ngo dutere imiti yica ibinyenzi agenda zimanika hano hose ku mapoto. None uwo mukobwa wirirwa abantu bamuhamagara ngo ibinyenzi. Eh, ibinyenzi bimeze bi uri kumva urumva nk'iyo ni depression yagiye ku printingishije. Uri mu mobile sana. Ni mobile. Ese niyo mpamvu amanitse hariya twishyurira kuri toilette. Amanitse. Wa mukobwa twagiye n'ibibazo bya Bre. Icya mbere kubita vuba vuba time iri. Ariko ntabwo ndumunya bibazo rata ntabwo ndumunya bibazo. Oya kubita icya mbere. Icya mbere kiragira gite. Never have I ever. Okay. Ngemuze mukana nabikoze sinabikoze. Uko ni ikibazo kimeze never have I ever go. Niba waragikoze uravuga ko wagikoze, niba utaragikoze ubwo ntabwo wagikoze. Never have I ever broken a bone. Basobanurira. Ntago ndavunikaho. Wari wavunika, hari umuntu wari wavunika muri mwebwe. Nk'akaguru wakaguru. Yari naravunitse. Ijosi se kuri surika? Ijosi. Ijosi ari ryugora ivunika. Ntago ndavunika. Nyine washinze umutwe. Nyiri umwana nakoze siporo. Bita ndavuriza. Oya. Byari bikaze byadanye.
Never have I ever Googled myself. Now you were searching the Fera music. Kibazo ariko reka nkibahe sibyo ejo nanze kukibaza cyangwa ubushize kibaza kuki like abastari cyangwa se abahanzi nyina abantu bari very popular mukunda kwisearchinga cyane none se wabutazwe kujya kwisearchinga gusa kuzi kutari bwibone oya none se kubuza ibintu byose bikuvugwa cyangwa nawe wizi ubujya kwisearchinga kubera oya ni umuntu yafite umurima cyangwa kureba udukoko turimo umurimo wawe uri kuri internet umurima abora kuko kujya kureba ngo oya navuze kuri Google naba navuze kuri Spotify cyangwa audio mark kuri Google Google ahantu nagari cyane umuntu nabwo arabikora kandi ntabwo ugira amatsiko kujya kureba ibintu abana bagushaka ntabwo abora kujya kubireba kabisa amatsiko yagira cyane okay twagiye never have I ever seen a ghost ntabwo cyangwa nigeze mbona ho muzima kashitani Rekese kwanza ubona sha asagutokesha twetunase ese kumwe guhagana kandi mwicaye na siboye kandi wawe uri kumuhona mfite imisatsi twetunase anabya basi murasenga usengera hehe turabadive abadivantista banwana nabadive turabadive ni sawa cyane sabato nziza rero babo ntukanyobye sabato nziza munsi umuneze sabato nziza Isabato se yageze. Uzina n'iki cyemeje ko mutari abadive. Nago byemere gukora. Munsi isabato yatangiye. Mese ubwo ingamya yawe izagwa mu mwobo ureke kwikura mu ngi ku isabato. Urayirebera nyine ubwo Imana ibashatse. Nisaba cyane Brenda Asante time yanagiye. Mwaso indirimbo cyashya. Ntarabaza tubaza turyoshye. Time cyo kibazo. Muganura ibyo bintu biza. Ni sawa cyane mwasubiye indirimbo cyashya nziza ndetse nabonye n'amashusho yayo ni indirimbo ivuga ku biki udukurikira ashobora kugarekanye kuyumva yitwa Smile for me sekera chambre can you smile yagami okay Smile for me ni indirimbo yari imaze n'igihe muri studio gusa ni indirimbo yumvishe nyine utumva film music utumva film music ikindi ni indirimbo twe dukunda kabisa yacu twasuye twumva kumwe ujya gusohora kanumva wishimye kabisa by the way ino ndirimbo twayishootinze ino ndirimbo video twashyize mu minota nka 20 oya minota 20 havamo product imeze kuri ya mana yana kabisa twari dufite hano twari tugiye kurimba mu bukwe da director ari wariwe wakozemo ari gufilima tugezemo rero turavuga ati tugomba kuhakorera video bajya kwifotoza dugagara one take va unda jam minota 20 kwa dusoje dutashye aho ni sawa cyane kabisa ni fresh harya Fela music like a platform zanyu ni Fela music kabisa no Fela music kuri Instagram fela.music wewe Instagram person La bi nyawe ni fresh njabona time yadusize reka tugane ku musozo nshimire abantu bose ariko kandi dushimire abatipe batugine bitwa about the dance Instagram yanyu niko yitwa about the dance ngira ngo kuri Instagram yacu baraza kubatagira kugira ngo abantu aba following bira bari fresh byatari dushimira abantu bose bagize uruhare muri kino kiganiro nshimire Brenda nshimire DJ Mu nshimire kandi n'abari kuri social media ariko mabwire ka amafoto meza ni muri DD Studio ni mu mujyi muri etage yo kwa Ndamage wabareba kuri Instagram yabo ni DD Studio 1 hanyuma ukabatumira mu birori byawe ubukwe ibiriyo n'ibindi bya bitandukanye hose twe turafotora DD Studio kandi nziza tuzasubira ku munsi wo kucumwe DJ Mu reka dushyiriremo Smile for me the brand new song ya Fela Music Blessings The Choice Live.